Mahoro y'Imana nshuti bakunzi ba EM Sport TV, nizere ko mukomeje kugenda mumererwa neza ahantu hari hose muri hatandukanye, haba abari imbere mu gihugu, ubwo ndavuga intara zose ukarenye n'umujyi wa Kigali, ubwo ariko nako mvuga ngo uturere 30 imirenge 416, ariko nkubwira ngo n'abari ku mugabane w'u Burayi bagenda badukurikiye ndetse no muri za Suede ahantu hagiye hatandukanye, mwese nizere ko mukomeje kugenda mumererwa neza. Ni EM Sport TV, niko wadusanga kuri Instagram dushatse, niko twitwa, wagenda uduha igitekerezo ukirinda gutukana maze ukatubwira inyunganizi ndetse n'igitekerezo cy'uburyo wifuza ko twakosora bimwe mu bintu tugenda dukora. Iyo tubona mutureba cyangwa iyo mutureba ibyo twakoze tugasanga mwagiye mubishima, tugenda twishima natwe tukumva ko twakora n'imbaraga, tukifuza ko ubutaha twakomezanya kandi tukagenda neza. Ni Eric Dinya nk'ibisanzwe, ndagira ngo uyu munsi rero tugende tuganira kuri byinshi bigiye bitandukanye, ndagira ngo tugende tumenya byinshi bitandukanye muri football, nawe ngo basket, volleyball, handball, tennis, cricket, ibintu byose bigiye bitandukanye, pfa ko hari imikino byose tugenda twibagezeho 5 kuri 5, ari na mpamvu twiswe urugo rwa siporo nyine cyangwa Home of Sport News. Ni top 10 tujye kubiba tugenda tugarukaho kuri uno mugoroba tugenda tuganira, nuko ari ryo wabivuze ariko ubundi twaganira tugahuza ibitekerezo. Niyo mpamvu habayeho ikintu bita comment, kugira umwanya wa comment ni ukugira ngo ugende ujye muri comment ya maze utubwire ngo hano mwari kubigenza gutya bitewe n'uburyo ubibona. Natwe ntabwo tuzabasha kuba twavuga ngo wabigenje nabi, bitewe n'uko ubibona natwe tuzagendera ku gitekerezo cyawe. Reka twigire mu mupira w'amaguru, reka twigire mu mupira w'amaguru, dore ko ariwo utuzanye uyu munsi. Ese uribaza ngo tugiye, ntabwo ari documentaire, ntabwo ari amakuru tugiye gusobanura, ahubwo uyu munsi reka tuganire kuri top 10 cyangwa uburyo abakinnyi babayeho. Umupira w'amaguru ni kimwe mu byinjiriza amafaranga menshi ababikora hirya no hino ku isi, igihe bagurwa, ayo binjiza se cyangwa mu bihembo, yewe n'imishahara ihabwa abayobotse uyu mukino wavumbuye n'abongereza mu mpera z'ikinyejana cya 18 iri hejuru cyane. Mu Rwanda naho nyuma y'igihe cyaranzwe no gukina benshi bishimisha, bikaba byaraviriyemo ko bagirwaga igihe nyine cyo kugira ngo baganire n'abatware cyangwa ikaba inzira yo kugera ku meza y'abakomeye. Ibintu ubu byarahindutse, gukina ruhago ni umwuga nk'iyindi, yemwe uwukina cyangwa uwuyobotse abasha kuba yatunga benshi muri uru Rwanda rwa Gasabo. Rero niyo mpamvu tubivuga, umupira w'amaguru hano mu Rwanda rwa Gasabo wahawe indi ntera cyangwa ndetse n'isi muri rusange, byarahindutse ntabwo bikimeze nka kera. Reka twigira kuri top 10 n'ubundi turagaruka kuri ba bantu bakina umupira w'amaguru, mama ba bantu mukunda cyane. Reka twigira muri top 10 abakinnyi bambara neza, abakinnyi bambara neza, tugenda kureba abambara neza, ntabwo twagendeye ngo uyu ngo yambaye gutya na gutya, ahubwo twifashishije ba bandi bareba bambika abantu, ba bandi bacuruza bagenda batubwira uburyo abakinnyi bambara neza ndetse n'uburyo baberwa. Nibwo buryo twagendeyeho. Rero reka tujye ku mwanya wa 10. Ku mwanya wa 10 turasanga bita Muhire Kevin, umukinnyi ukina mu kibuga hagati, umukinnyi wavukiye Gikondo rwose, wazamukiye Gikondo, ni umukinnyi wanyuze muri ekipe nka Rayon Sports aza kuyivamo ajya mu Misiri, yaciye no muri za Belarus, ariko Muhire Kevin kugeza kuri ubu ngubu bari mu gihugu cya Misiri. Muhire Kevin rero ni umukinnyi navuga ngo ukina mu kibuga hagati, umukinnyi mwiza ukina na ekipe nasiyonali Amavubi, ni umukinnyi wambaye rwose, wambara utuntu dukunda kumwegera kandi ukabona ko akunda no kwiyambara ibintu bisa nk'ibimurekuye, rimwe na rimwe yambara ibyo bimwegereye, ibindi akamwambara nyine ibintu ubona bisa nyine, urabona ko namwe mu bakinnyi bazi kujyanisha n'akanyogosho ke mama yake, ubona ko yakubisemo akantu k'akarongo hariya. Ubu ni Muhire Kevin. Reka tujye ku mwanya wa 9. Umwanya wa 9 turahasanga Djihad Bizimana. Djihad Bizimana ni umwishywa w'aba Hakizimana Muhadjiri na Haruna Niyonzima. Uwo ni Djihad Bizimana, ni umukinnyi wavuye muri ekipe nka Rayon Sports, ayivamo yerekeza muri ekipe ya PRFC, ayivamo ajya mu gihugu cy'Ububiligi. Djihad Bizimana rero ni umukinnyi w'umunyarwanda, nawe ukina mu kibuga hagati muri ekipe nasiyonali, murabizi aba yambaye nimero 4 hariya rwose, yakaniye Djihad Bizimana. Djihad Bizimana rero ni umukinnyi navuga ngo nawe uzi kwambara kabisa, ubona hano mu mashati y'umweru yanigirije kabisa, agenda yigaragaza 5 kuri 5. Djihad Bizimana rero ari ku mwanya wa 9 mu bakinnyi bambara neza, kandi nyine iyo ufite amafaranga uba ugomba kwambara, simubizi se, iyo ufite amafaranga uba ugomba kwambara kugira ngo nyine n'ukubona kubone ko wambaye neza, n'ukubona ubone ko ugaragara neza. Yego hari abantu bagira amafaranga ariko kwambara neza cyangwa kugaragara neza bikabagora, ariko mu gihe ufite amafaranga jya wambara neza kabisa. Reka tujye ku mwanya wa 8.
Bamerase ku mwanya wa munani sas ku mwanya wa munani nyuma y'uko nyine tubagejeje bamuhire Kevin na Jad Bizimana, harimo umusore ukina muri ekipe ya AS Kigali. Ni ekipe nziza kabisa, ekipe y'umujyi wa Kigali, ni ekipe nyine ikerera hano kuri Stade Regional i Nyamirambo. Ni umusore Eric Sabimana Zidane cyangwa Eric Sabimana, umusore rwose avukiye Kimicanga hari akakira. Ni umusore w'umunyamugini, uyu murebye kabisa abona ko ari umusore ufite icyanwa, yambaye utuntu twe twiza rwose, yakubisemo n'ingofero cyangwa yasokoje kino cyanwa kimubona ko ari umusore waberewe. Ni Eric Zidane rero wambara numero 30 mu mugongo. Ekipe nasionale kinamo nabona ko ari mu bihe byiza. Ni umusore wari waragizwe imbata cyangwa wari warabaswe n'imvune, ariko muri bino bihe urabona ko byagiye bicamo neza. Ni umusore waciye muri ekipe ya Peri kugeza kuri ubu ngubu ari muri ekipe ya Kigali. Ni umusore w'umuhanga, ni umusore buri ekipe yose yakwifuza kayikinira bitewe n'uburyo ari umusore uzi gukina neza. Nuko nakomeje kubabwira, ubundi amafaranga rwose ni kimwe mu bintu aba basore bakina cyangwa abakinnyi baba bafite, kandi amafaranga menshi. Ni nk'umukinnyi uhembwa miliyoni 30 ku kwezi, niba ni ntago mabeshya abanisarike Salomon niyo bafata. Harimo umukinnyi uhembwa miliyoni imwe ku kwezi, barimo bamanzitse bafite ayo ngabo barenga nyine, ugasanga hari n'umukinnyi ugurwa nk'amafaranga miliyoni 20 mu gihe cy'imyaka ibiri, ugasanga afite fata za prime n'ibindi bigiye bitandukanye. Niyo mpamvu rero abantu basore bagomba kwambara neza bitewe n'uburyo nabo babaye avunikiye. Wa muntu yo kujya mu kibuga biba bigoye, ni ibintu biba bigoye. Ya ubwo niwe uri ku mwanya wa munani, ni Eric Sabimana Zidane. Urabona ko amafoto rwose akeye, umusore w'umunyamugi cyane hano. Reka tuve ku mwanya munani maze twigire ku mwanya wa karindwi. Turasanga Nshuti Dominique Savio. Nshuti Dominique Savio akaba ari na kapitene w'abari munsi y'imyaka 23, akaba ari umukinnyi ukina ku ruhande mu bataka rwose. Nshuti Dominique Savio ni umukinnyi wa Police FC kugeza kuri ubu, akaba n'umukinnyi wa Equipe Nationale Amavubi. Ariko Nshuti Dominique Savio akinnye muri ekipe nka Rayon Sports, ayivamo yerekeza muri APR, aza gutandukana na ekipe ya APR FC muri babandi bose yari yirukanya cyangwa yari yasezereye. Nshuti Dominique Savio umuntu twose yambara utuntu dusa, kandi akajyanishwa n'uburyo ufite agataye gato hano abagenda yigaragaza. Ubona ko nyine ubona ko bimubera, nibwo ndabona nyine ba bakobwa bagenda bamwirukira, bace birukira abastari batandukanye, ubundi abastari kugira ngo hari umuntu nyine ugicaho akavuga ati urayambaye gistari cyangwa wakwambara akantu ukabona abantu bose ari kugenda bakurira ati se kanaka kanaka. Ni uko wambaye neza, kandi wambaye ushobora no kuba utambaye ibintu by'igiciro kirenze, ariko ahubwo wambaye neza cyangwa ibintu bijyanye cyangwa ibintu nyine bishobora kugaragaza nk'umuntu uri smart, sibyo? Ya reka tuve kuri uwo bita Savio Dominique Nshuti ari ku mwanya wa karindwi. Mwabonye nyine uburyo yambara nakagenda aberwa nawe mu buryo nataye rwose, agenda areba ibintu yambara kandi bikamubera. Reka tuve kuri Savio Dominique Nshuti maze tujye ku mwanya wa gatandatu. Ku mwanya wa gatandatu turasanga uwo bita Mutsinzi Ange. Mutsinzi Ange ari ku mwanya wa gatandatu, umusore rwose wo guturuka mu karere ka Muhanga. Ubundi kera baravugaga ngo abanyamujyi ngo baba batandukanye mu kwambara n'abanyacyara, ariko pecha mumaje kwagira se ubwo ni ndavukiye Kigali si bake bashu ba Jad Bizimana ntibavukiye hari za Rubavu cyangwa ako na Rubavu no mu ngi abantu bi Rubavu mutanye umva nabe. Ya niwo bita Mutsinzi Ange. Mutsinzi Ange Jimmy rero akaba ari umukinnyi wa ekipe Nationale Amavubi, akaba n'umukinnyi wa ekipe ya PFC, yazamukiye muri ekipe ya AS Muhanga aza guca muri ekipe ya Rayon Sports. Ni umukinnyi ukina muri defense cyangwa muri ba myugariro bo hagati, ubwo ni 4-5. Rero uwo bita Mutsinzi Ange Jimmy rwose nabona ko ni umukinnyi ufite taye nziza wiyogoshesha inyogosho ewana za nyogosho bavuga ngo kera ngo ni z'abarasta bintu nk'ibyo nyine, ubona ko afite igikwafe bita afro. Ubona ko Mutsinzi Ange Jimmy nawe ni umwe mu bantu bazi kwambara bakajyanisha, niba sindirya ngo muri kubibona ku mafoto. Reka tujye ku mwanya wa gatanu. Mwanya wa gatanu rero tujya gutondeka batanu ba mbere, urumva ko wa gatandatu uriho Mutsinzi Ange Jimmy. Twagiye tuganira n'abantu benshi bagiye batandukanye bakorera mu mujyi, bakorera i Remera, bakorera za Nyabugogo, bakorera za Kimisagara, bose bacuruza kandi imyenda yo kwambara na za Nyamirambo hose. Twagiye tuganira nabo bagenda batubwira bati uyu ushobora kwambara neza gutya, ariko atatwawe n'akayabo k'amafaranga menshi ubwo yabigenjeje muri buno buryo. Reka tujye ku mwanya wa gatatu. Ku mwanya wa gatanu rero uwo nta wundi rwose turasanga uwo bita Kimenyi Yves. Kimenyi Yves ni umunyezamu w'ikipe Nationale Amavubi, akaba umukinnyi wa Kiyovu Sport ariko wavuye muri ekipe ya Rayon Sports, nubwo ibyo bitarasobanuka neza ariko biri kugenda bijya ku murongo. Kimenyi Yves wavuye muri ekipe ya PFC, naho twamumenye turi benshi rero, nana ko nawe ni umwe mu bantu bazi kwambara, ntabwo atereta misi mu yango, ntabwo atereta umuntu nka misi kabisa utazi kwambara neza. Niyo mpamvu rero wita Kimenyi Yves nawe ikintu cyo kwifunga bya bindi byacu ngo nasohokanye ngo n'abajama twifunze mugane wa muhanzi rwose, ibintu byo kwifunga ntabwo utifunze ntabwo atereta umukobwa bya bindi abakobwa bajya tubeshya ngo twenge dukunda umutima, aha shababonye usa nabi sha sinzi
ko banakuvugisha ariko handi yo wifunze kabisa ukigaragaza hari ya gitaramo ewa abantu basha kuba wagenda ugaragara fresh sana wo ni kimenye ive rero uri ku mwanya wa gatanu reka tujye ku mwanya wa kane ku mwanya wa kane turasanga uwo bita Yannick Mukunzi turamusanga ku mwanya wa kane Yannick Mukunzi ni umukinnyi ukina mu gihugu cya Suède mu kicu cya gatatu akaba umukinnyi uzatangira shampiyona n'ejo mundi reka tubibabwire niko cyumwe rwose azaba atangiye shampiyona mu gihugu cyabo akaba umukinnyi wa equipe nationale Amavubi akaba umustar ukundwa n'abakobwa akaba umwe mu numwe mu bakinnyi bakundwa n'abakobwa hano mu Rwanda cyane muri football muri sport muri rusange Yannick Mukunzi navuga ngo niwe mu sportif ukundwa n'abakobwa benshi akaba n'umukinnyi wanyuze muri equipe nka Paris Rayon Sport ayivamo nyina agenda Yannick Mukunzi rero ntakuna atakwambara neza ku mwanya wa kane ara umerito rwose ntakuna atakwambara neza bitewe n'uburyo abakobwa bose bamureba abakobwa bose baramukunda ewana ubona ko ni umusore rwose ni umugabo papa w'umwana umwe rwose ko yanashyingiranywe mu mategeko na iri bagiza joy yero ni umukapu rwose muri ya mvugo z'ubuzi kwambara neza kandi akaberwa mureba ayo maherena mureba uburyo tuntu twose aba yateguye umugani wa babanda ariko umva Yannick Mukunzi urabona ko tuntu twose udupira udupantaro urabona ko tuba turi kuri size ye n'udukweto no turi neta aho ngaho urabona ko aba yifunze kitaramo kabisa uwo niwe bita Yannick Mukunzi reka tujye ku mwanya wa gatatu turahasanga Rwatubyaye Abdul wanyuze muri equipe ya APR FC na wajya muri equipe ya Rayon umvisha ko abakinnyi benshi bambara neza ni babandi n'ubundi dusanga muri ya equipe ya APR Rayon mukura amakipe asa nkaho ari imbere n'ubundi wo bita Rwatubyaye Abdul rero ari ku mwanya wa gatatu mu bakinnyi bambara neza Rwatubyaye Abdul umukinnyi ukina muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ariko w'umunyarwanda umudefenseur rwose ukina muri ba myogariro nawe numwe mu bakinnyi bambara neza kuko numwe mu bantu bambara ibikoti bipira bya kitarama ibipantaro bikweto ewana ukabona numwe mu bantu nyine bazi kwambara benshi barabataga yambara nka ba bantu bo muri cya gihugu duturanye b'abakongomani bamwe bantu baba bazi kwambara neza ariko ibintu byose ukabona barabijyanisha niko rero na Rwatubyaye Abdul mubona yambaye ndiyo uri ku mwanya wa gatatu Rwatubyaye Abdul yambara neza muri imyenda yambaye namwe wasanga uhere ku nkweto ukazamura utaburamo nk'ibihumbi ijana yambaye ako kanya kandi ugasanga harimo umuntu wambaye ibihumbi icumi rwose agiye mu muhanda kandi nawe yabera ariko Rwatubyaye Abdul nawe ni umwe mu bantu bazi kwambara neza kabisa reka tujya ko mwanya wa kabiri ushaka kwibaza ngo ko tutabonye bamanzitsi yari ngo bamangwende ngo bamburenga fitina ngo bande bose ngo bamanishimwe Jaberi umwanya babiri ba mbere murumva ari bande babiri ba mbere reka twigendera twihuta babiri ba mbere rero harimo uwo bita Iradukunda Jean Bertrand abantu bose pe baramuzi nizera ko bamuzi tureke gukabya cyangwa makabya nkuru Iradukunda Jean Bertrand abantu bose baramuzi bitewe n'uburyo yambara pe Iradukunda Jean Bertrand n'umwe mu bantu baraba ni n'umumodo rwose ewa n'umumodaringa utuntu twose ubona ko aba yaduteguye ngo urana IG&B Iradukunda Jean Bertrand rwumva IG&B n'umuntu ufite utuntu tugezweho utuntu tw'utubyina dushyashya umuntu ewa ubona ko ari umuntu uzi gusetsa kandi ari n'umuntu uzi kwambara akaberwa ibintu by'inyogosho yo murabibona aho ngaho urabona aho yiyogosha kamara ahantu hose ubona ko Iradukunda Jean Bertrand aba yateguye muri za mvugo z'ubu kabisa aba yambaye nyine nk'umuntu w'umutarama aho ngaho agenda yigaragaza ubona ko ni umuntu uzi kwambara ariko reka twigire ku mwanya wa mbere naho dusoreza umwanya wa mbere turasanga uwo bita Shuti ukina muri ekipe ya APR FC Shuti Nosa ni umusore wambara nimero 17 mu mugongo muri ekipe ya APR ni umusore ukina ekipe ya National Amavubi uciye muri ekipe nka za Polisi ndetse na ekipe zo hanze rero Shuti Nosa rwose ni umusore navuga ngo wambara neza uganire n'abakinnyi bose bagiye batandukanye haba ukina muri APR muri Rayon za Gicumbi za Espoir za Bugesera bose bakubaje ati ninde mukinnyi muzi wambara neza ati Shuti Nosa araberwa pe azi kwambara kandi akaberwa ni umwe mu bantu babiyambara utuntu dushyire ibintu bimurekuye binini by'ibikote biri aho ngaho n'ipantaro yambaye inkweto zizamuye urabona ko Shuti Nosa ni umwe mu bantu bazi kwambara neza kandi bakaberwa ya Shuti Nosa rero umukinnyi wa ekipe ya APR FC niwe uyoboye urutonde rw'abakinnyi bambara neza sinzi niba hari aho tubeshye sibyo niba hari aho tubeshye ushobora kutwandikira mu nyunganizi cyangwa igitekerezo ukatubaza ukatubwira n'uburyo ubibonye ukatubwira nti ubutaha muzabigenze gutyo ya top 10 yacu y'uyu munsi rero nangaha igarukiye ariko ubutaha nkubwiye ko tuzakubwira abakinnyi bahenze muri ino myaka icumi guhera 2010 kugera 2020 se abakinnyi bahenze ni bande bagiye bagurwa amafaranga angahe ushobora kuba yaraguzwe miliyoni icumi ariko agatangwaho arenze miliyoni icumi wenda bitewe n'uburyo yagiye atangwaho amafaranga agiye atandukanye ariko dinyo dukomeze kugira ibihe byiza ni nako nkubwira ngo komeza kwirinda coronavirus ni nako nkubwira ngo kora subscribe kugira ngo tujye tubasha kugenda tubana umunsi ku wundi.